Mu gihe rero abaturage batuye mu karere ka Kirehe bavuga ko bari bamaze igihe bavoma amazi y'ibirohwa, kuri ubu barishimira ko begerejwe amazi meza bitewe n'amavomo bahawe ku bufatanye bw'ikigo ni Water Aid Rwanda ndetse na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Buyapani. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubyumve na mugenzi wacu Bertrand Nkundiye Eric. Abaturage bo mu karere ka Kirehe umurenge wa Gahara barishimira ko begerejwe amazi meza, kuko ngo mbere bavomaga amazi y'ibiroha yashoboraga kubatera indwara zo mu nda. Nk'ubu njyewe rwose mu by'ukuri narwaraga mu gatuza, sinabashaga kujya kuvoma amazi kure, kandi n'amazi yo kunywa byaratugoraga, ariko ubu ngubu twabonye amazi hafi yaratwegereye. Aya mazi aja turwanaho pe. Aya mazi buri abana barwaye inzoka ni ukuri. Aya mazi azigihe. Umva ukuntu aya mazi azigihe, twe dutungwe n'amazi yo hepfo iriya Kivogera, hariya mwanyuze kukagenda kukageza igatemba, umwana akanywa, umukuru akanywa, ugasanga nyine inzoka ni inzoka pe. Aba baturage bakomeza bavuga ko ubuzima bwabo bugiye guhinduka ugereranije n'ubwo bari bariho mbere, bagashimira Perezida wa Repubulika Paul Kagame ukomeje kubagezaho ibikorwa remezo. Ubuzima bwacu bugiye guhinduka neza kuko amazi atwegereye, tugiye kubaho neza, tugira isuku n'isukura, tubashe no gusukura imiryango yacu n'ibyo dukoresha. Bwiza, turashimira Perezida wa Repubulika watekereje igikorwa cyo kugira ngo abaturage bose bagezweho amazi meza, ni ukuri Imana izamuha umugisha azahore ku ngoma. Sebikwekwe Isipiriye, umuyobozi wa Ayateke Star Company, kampani yagize uruhare mu gukwirakwiza aya mazi mu baturage, ashimira abafatanyabikorwa bagize uruhare mu gutera inkunga ibikorwa byo kugeza amazi meza mu baturage. Uyu mushinga ntago Ayateke yonyine yawishoboza. Twebwe dufite amasezerano n'imikoranire na Water Aid Rwanda ndetse na Water Aid Japan. Water Aid Rwanda iri ku rwego rw'igihugu, ariko amafaranga atanzwe n'Abayapani na Water Aid Japan nayo yakuye kuri guverinoma y'Ubuyapani. Ubwo rero urumva yuko bo bashatse amafaranga, natwe tubafasha gukora implementation kugira ngo amazi agere ku baturage. Umuyobozi wa Water Aid Rwanda Vestine Mukeshimana avuga ko bahisemo guha amazi abaturage bo murenge wa Gahara kuko ngo bari bayakeneye kurusha abandi, ukaba ukubiyemo uburebure bw'umuyoboro w'amazi urenga gato ibirometero 19, ukubiyemo amavomo 17 nk'uko umuyobozi yabivuze, 18 ari mu baturage aho mugiye mutuye, abiri ari mu bigo by'amashuri kugira ngo afashe abana bari ku ishuri kubona amazi meza yo kunywa, guteka ndetse no gukaraba no gusukura ubwiherero, ndetse no ku kigo cy'ivuriro cyangwa ku kigo nderabuzima, byose hamwe akaba amavomo 17. Uyu mushinga kandi urimo n'ubwiherero bw'amashuri, ibigo bibiri biri muri uyu murenge nabyo. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno yasabye abacunga amavomo rusange gukora neza batanga serivisi nziza, ko abatazabyubahiriza bazasimbuzwa abandi, bityo abaturage bagakomeza guhabwa serivisi y'amazi nk'uko bikwiye. Ikindi twasabye na abacunga iriya miyoboro cyane cyane ku mavomo, aho usanga badakora amasaha menshi, aho afungura nka rimwe mu gitondo na nimugoroba, ugasanga umunsi wose abaturage ntibabonye amazi. Twabasabye ko bakora neza, ariko natwe nk'ubuyobozi twiyemeza ko tugiye gushyiraho uburyo bwo kubakurikirana ko imikorere yabo n'imitangire ya serivisi, baba batabikora neza tukabasimbuza abandi bashobora gutanga iyo serivisi neza. Umushinga wo gukwirakwiza amazi mu karere ka Kirehe umurenge wa Gahara watewe inkunga na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubuyapani biciye muri Water Aid Rwanda. Uyu mushinga wo kugeza amazi ku baturage mu karere ka Kirehe ni umuyoboro wa kilometero 19
na metero 69 uzajya uha amazi abaturage basaga 8621 batuye mu murenge wa Gahara. Ni umushinga kandi watwaye amafaranga y'u Rwanda miliyoni 612 544 n'amafaranga 418. Uyu mushinga wubatse amavomo rusange 12, amavomo 2 ku mashuri 2, ivomo rimwe ku kigo nderabuzima. Hubatswe ibigega 8 bishya, harimo kimwe cya metro cube 50, bibiri bya metro cube 25 na 5 bya metro cube 15. Nkundiye Eric Bertrand, Goodrich TV mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gahara.